You have proper bruises and that when you do good to others, it will come back to you. In unexpected ways. And it's really true. Sometimes, agakugwa kineza gato cyane gashobora kukuvira nk'umugisha uremereye. That's why the strong people make time to help others, even if they are struggling with their own problems. Kuri iyi si twabaye kugira tubone ubuzima bwiza, kuko ni tuzi iherezo ryacu, ko ari iri bicamo ryiza. Rero mu gihe tutarinze, dutegereza kubaho neza. Nibizo kubuze gukora icyiza ngibuka papa niho yakunda kumbwira ko ikintu cyose kiba ku bw'umugambi w'Imana kuri iyo ukoze ikibi cyangwa icyiza byose bikugaruka ko kora ineza wirenganire. The ways of God are more than 1,000. Don't worry about life. The way.